Ngo ni umwaka mushya w'amata n'ubuki. Ubuki giye ngomba kubwikorera. Inzuki zo kwa Rwamazibukira du, inzuki zo kwa Rushinga du, Rwarinda na Ruri du, inzuki z'imisozi yose hakurya y'imisozi du, nimuze muze mujye mu muzinga wanjye du. Izo kwa Rwamazibukira du, izo kwa Rushinga du, izo hakurya y'imisozi hose nimuze muze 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 mu muzinga wanjye du. Aha hantu ko nibagiwe n'umugozi ndahurira gutera du, inzuki zo kwa Rushinga du, izo hakurya y'imisozi no hakuno du, nimuze mujye mu muzinga wanjye du. Karwiga we. Yego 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 basatro we. Ariko noneho watewe n'ibyahera. Niko ntabwo uzi ibyabaye. Komeza urindagire ngo umwaka mushya ngo w'amata n'ubuki. Yewe dore ubuki bwanjye mo ndabwikorera. Gusa ushaka kuvuga iki? Ubwo ntabwo numva neza rwose ibintu uri gushaka kuvuga. Icyo nakubwiraga, nutorora inka nyinshi ngo wite no ku mitiba yawe, iby'amata n'ubuki muri uwo mwaka ndakurahiye, ibyo birakureba. Ubwo ntabwo numva icyo ushaka kugeraho rwose. Ese wamfashije ahubwo nkurira, nshaka kumanika uno muzinga wanjye hariya. Ariko Kajwiga, wowe genda ufate umugozi uwuzirike. Masa turanyuriza rwose ndebe ukuntu nakimanikira umuzinga. Kandi ntabwo wumva. Genda ufate umugozi nese wari wazamuka gutyo ukagerayo. Aho ni mu nyumvira ra. Hanyuma wurire umugozi ugenda ukuru. Kandi igihe ubona hasi. Hanyuma ugenda ukuru wagiye. Nahamagara inzuki zanjye zigakurya. Nese uriya ugejeje utundi ko ndebe wakundiye. Aha ngaho ugenda zigiye kose. Inzuki zo kwa Rwamazibukira du. Inzuki zo kwa Rwamazibukira du. Zo kwa Rushinga bigu du. Hakurya y'imisozi du. Ariko rero Kajwiga we. Iza ziza mu muzinga wanjye. Kajwiga. Yego yego nakumva basatu. Uze numva arakubwenge. Burya ni kimwe n'umuntu ejo yarambwiye ngo anyifuje mu mwaka ngo mushya muhire ngo 2021 muzambere ngo w'amata n'ubuki. None mbonye urimo muri imizinga numva nkubise hagatima. Ndi gute umwaka wakuye amata n'ubuki utayisha aziko yandyarye we muntu yarimo kundyarya yarakubeshye. Kugira ngo mpere muri icyo cyizere ageze umuzinga wawe ugira imitima myinshi worora inka. Kajwi icyo kintu uvuze ni isezerano ry'amata n'ubuki uzabibona. Umuntu atoroye inka cyangwa niyo mizinga yagike ubwo buki yabukura he nayo. Reka niyurire subika nzamura gakeya mbanza nzamuka gake. Nakugenda ushaka umugozi. Zamura ariko. Zamura jya muri aka ndaguye mfata mfata.